Nagiye ahantu nashonje, icyo kiboro cy'inyuma nakiriye biri sensible, narashigaje. Na serviette urayihekeye. Urahekenye ukamirana. Noneho niba ifite nk'amazi, noneho ino serviette, ikibi cyayo, iyo uyihekenye ukayijyana n'ikintu uri kurya, nta nubwo ubimenya yuko yahuye. Reka reka. Wumva nako kagiye, cyakora wenda Ubibona nyuma. Kanje akantu ukumva karagiye. Nugera ahantu byashiriye ufate serviette, ntagomba ko hashariye. Ngiye kumuha. Muhereze nyine. Ibi bintu biraryoshye cyane, ariko bashyiramo umunyu mwinshi. Oya, ni ukugira ngo bitubuke. Umunyu se utubura ibintu? Tubura ifarini n'ibirayi, nta byiza uzi. Aho uzi ko witonda ndagukata. Ntabwo nabishobora. Shyira nyuma. Nsohotse nkagufata. Yakira mu Ndafata ku kiganza. Murareba rero, mani barimo baratwiba, gire kirebera umurwayi kamuriwe cucu kamutajya. Wowe wimfatira, wimfatira, wowe wimfatira, ngiye mutamika.